Umva rero umutware wanjye, wa mukozi w'Imana nakubwiraga, nguyu rwose yahageze. Ni umukozi wuzuye amavuta, ndamwizera cyane. Oya rwose, ni karibu. Murakoze, Imana yahumuje n'ukuri. Rwose mudusabire muri uru rugo, duhorana ibibazo, ibibazo nikadasohoka mu rugo rwacu. Tumaranye iminsi ikibazo, umukobwa wacu yaraducitse aragenda, kandi rwose ninjye byose byaturutseho. Nyirabayazana. Oya rwose, ndabyemera. Ntugire ikibazo. Mu by'ukuri, nkurikije uko wamwambwiye, uyu mugabo yaba arengana, kuko nyirabayazana mu by'ukuri nta yaciye muri wowe kugira ngo ibyo byose bibe. Imana rero ni ukuvuga ngo ifite ubushobozi bwo gukuraho bino bibazo, ubundi mukagira amahoro asesekaye. Oya rwose, mudusabire rwose. Ubwo rero mu mwanya dusenge, dushime Imana ko iduhaye uyu mwanya wayo, hanyuma noneho ndaza kukubwira amagambo wowe uvuga ugasubiramo kugira ngo wakire Yesu Kirisito. Rwose mudusengere. Ese ubundi kari we nzira n'ubugingo, ntiwareka nyine kugira ngo adufashe kugira ngo ibibazo bikemuke mu ngo, umwakire, umwemere? Oya, nanjye ndamwemeye rwose uwo Yesu, rwose ndamwemeye, ndamwakiriye rwose. Munsabire rwose nanjye anshoboze. Imana Rwose. ishimwe, ihabwe icyubahiro. Reka dusenge. Oh my God, Imana ishobora byose, turagushimiye muri aka kanya waduhaye kugira ngo tube turi kumwe n'abavandimwe badutumiye hano kugira ngo tubashe gusangira ijambo. Ijambo twasangiye mu by'ukuri ni ijambo ryubaka, ariko muri uru rugo urabona ko harimo ibibazo, kandi ni wowe we wavuze yuko uzadufasha ngo imitwaro yose tufite tuyigukizeho, uzayidutura, kandi turakwizeye kuko ubishoboye. Waravuze ngo icyo tuzasaba Data kijyanye no kwizera kwacu kandi kikajyana n'ibyo Imana ishaka, uzagikora. None ndasabye kugira ngo Satani ave muri runo rugo, hanyuma Umwuka Wera atangire ayobore runo rugo. None Data, ndagushimiye yuko wumvishe amagambo tuvuze, kuko waravuze ngo ubuze ibyo turi buvuge mbere yuko tubumbura akanwa kacu. None turagushimiye yuko wabyumvishe kandi ukoze. Ndagushimiye mu izina rya Yesu, amen. Amen, amen. Wowe rero ndagira ngo usubire muri aya magambo kugira ngo wakire Yesu Kirisito. Rwose. Uravuga uti: "Mwami waremye isi n'ijuru, Mwami waremye isi n'ijuru, ni wowe niringiye. Ni wowe niringiye. Ndagusaba kugira ngo unsange. Ndagusaba kugira ngo unsange. Nk'uko watanze umwana wawe ku musaraba, Nk'uko watanze umwana wawe ku musaraba, akamena amaraso ku bwacu, akamena amaraso ku bwacu, ndagusaba ngo ayo maraso ankureho ibyaha byose. Ndagusaba ngo ayo maraso ankureho ibyaha byose. Hanyuma mbe uwawe. Hanyuma mbe uwawe. Amen. Amen. Pastor, rwose nk'ubu ikibazo rwose nsigaranye, hari abantu nagiye mpemukira, ubu nzababona gute kugira ngo mbasabe imbabazi? Abo ntubagira ikibazo na kimwe. Ijambo ry'Imana rero rivuga yuko iyo wamaze kwakira Yesu Kirisito nk'umwami wawe, amahoro araza. Ni ukuvuga ngo bya bindi bya kera byahindutse, ubu hari ibintu bishya. Ubwo rero ni ukuvuga ngo ba bantu nuhura nabo ukabasaba imbabazi, nabo bazabona muri wowe ko wahindutse, utakiri wa wundi. Nibyo rwose. Ubwo rero Murakoze. Imana Rwose. izaba Rwose ikoze murakoze. ibitangaza. Rwose. Imana ibahe umugisha. Rwose. Yo, murakoze cyane rwose. Cya Yohani, urabizi ko ariwe nshuti ngira muri iki cyaro. Ndabizi. Sinjya nkunda kuhagenda cyane, ariko umushenzi Gatete ibintu ankoreye ntibinabaho no mu buzima. Byagenze? Ebana, ndinze kubura umukobwa, buze n'amafaranga. Ebana, jewe uriya musaza arye ndye, aho tuzahura ninjye nawe nzamurya ari mubisi. Amafaranga, umukobwa, Gatete. Arye Mbese ndye. ni inkwano mbese Arye wamuhaye? ndye. Arye Ni inkwano, ni inkwano wari urimo kumuha? Yes, namuhaye igice. Urumva, namuhaye 300,000. Kama. Urumva. Ninde mwari muri kumwe? Ni abahe bagabo mwajyanye Oya, ntawe. kugira ngo ujye Urumva. gutanga inkwano zo kugira ngo baguhe umukobwa? Oya, ibyo nta mafaranga. Urumva, twavuganye amafaranga. Ariko Namaze gutumira n'inshuti. Ariko Kamari, Kamari. Ari icyumweru Kamari cyiza. Ibyo bintu mukora ngo mufite amafaranga, ngo mujya za China, ngo mujya za Dubayi, mukumva ko muzajya ibintu byose mubikoresha amafaranga. Arye ndye. No kwa Gatete se naho wari wagiye kurangurayo? Arye ndye. Eh? Eh? Niba ibintu byawe bidafite gihamya, ni iyihe gihamya waba ufite yo kuvuga ngo watanze amafaranga baguhe umukobwa? Oya, arye ndye, ariko arye ndye. Reka nkubwire rero. Amafaranga aba yamvunnye. Aba yakuvunnye, ariko umenye ko yavunnye. Iyo uza kumenya ko Ntazi uburyo yakuvunnye, nyabona. iyo uza kumenya ko yakuvunnye, wari kumenya ko ufite amakosa. Ntabwo batanga ruswa kugira ngo babone umukobwa. Ese ubundi uriya mukobwa yaragukundaga, Sherina, uriya mukobwa wa Gatete? Urumva, umukobwa twabonanye rimwe, ariko ninavuganye na se, navuganye na se. Ibyanyu bikwiye kwigwaho, ahubwo n'ubuyobozi bukabimenya, hanyuma mugafatirwa ingamba. Oya, Nibyo. Uzanye iby'ubuyobozi, ibyo bireke. Ikintu ntinye, ikintu nubaha leta, nubaha leta, please. Ibyo byo tubireke, n'ayo mafaranga nzayaheba, ariko ibintu byinjiyemo leta. Oya, leta yo igomba kubizamo. Please, Leta yo oya. igomba kubizamo. Nkwemereye miliyoni ngenda. Ntabwo ibyo byose ariko wari pani kubikora. kunjyana muri leta, please. Umbabarire, umbabarire, umbabarire. Baba we, reka nkwereke rero. Ubuyobozi bugomba kureba ibyanyu, wowe na Gatete. Urumva, wowe na Gatete mugomba Bashaka bariya bantu. Oya, garuka hano, garuka, garuka. Ariko Mana yanjye, iki gihugu gifite ingorane koko. Mwiriwe. Mwiriwe. Ko ntabamenye? Umutware arahari? Papa Sherina, Papa Sheri. Ndakumva. Mwe muri aho? Muri aho mwawe? Ko ntabamenye, ni mwebwe mwampamagaye? Ni banki yabahamagaye. Banke? Yes, turi abakozi ba banki. Kubera inguzanyo ya banki mwafashe none ntimwayishyuye, babahaye igihe gishoboka gihagije, ntimwishyuye neza. Ubwo rero baduhaye iyi baruwa, ni iyanyu. Babahaye amasaha 24, 24 mukaba musohotse muri iyi nzu, imirima, ibintu byose. Ibi ntabwo Kuko bishoboka. ntimwishyuye. Ko mwakagombye kunyihanganira byibuze. Oyagerageza wishyure. Amasaha 24. Ntakubwira ukanga kumva, wa mugabo we. Ariko rero nawe ntabwo wampinduka. Narakubwiye ngo amafaranga ya banki wayaretse tukiberaho ubuzima dusanzwe turiho. Oya. Ukanga, ukananira. Nanjye nashakaga ukuntu twatera imbere, natwe tukamera nk'abandi. Ntabwo rero bampa amasaha 24. Ahubwo si ubu turajya he? Ibaze wisubize, kuko niwe byose wabiteye. Ni gute wajya gufata inguzanyo nta mushinga ufite wo kuyibyazamo? Umva nkubwire, Mama Sherina, aho kugira ngo dusebere muri iki cyaro, aha hantu kuri uyu musozi tuhasebere, turare duciyeho. Duciyeho? Turebe ukuntu. Ahubwo pakira nijoro tugende. Twomonganire hehe? Oya, tujye mu mujyi. Ntaho njya. Oya, umva. Ntaho njya. Nibashaka abo ngabo baza guteza cyamunara, baze bayiteze, nanjye ubwanjye banteze cyamunara, ariko ndakubwiye ngo ntaho njya. Nanjye ndakubwiye, uragenda. Ntaho njya di, ntaho njya. Ahubwo pakira. Ndavuze ngo ntaho njya. Ariko ntunyumvire, uragenda. Dore ko mwigize, uragenda. Ariko tebuka tugende, ngwino tugende. Banki yaguhaye igihe gihagije cyo kwishyura, iyi nzara tuje kuyikinga. Ariko se mwatwihanganiye basi wenda umunsi umwe? Akinge. Ingufuri ngiyi. Oya, n'iriya mirima nayo biri mu maboko ya Imirima banki. se ntayirimo? Igihe twahaye kirahagije. I'm very sorry. Mwabagabo mwe, ko mbona muraranganya amaso, murimo kujya hehe? Yohani. Murimo gushaka iki? Kamari ari hehe? Nta Kamari Kamari se watuboneye? yagize ate kandi? Ese nabyo bya Kamari? Wari uzi ibyo Ariko yadukoreye? vraiment aze muri koperative kwaka ingurane, hama arangize Amafaranga yose hano ni Izo umurayi. ndaya Kamari yamenyaniye he nazo? Ntuzi kuri Facebook, mama. Kuri Facebook. Ariko abantu bamenyana kuri oya, oya. Muri Kenya Ibyo no ntabyo kumureba. nzi. Ese ntuzi ko Kamari yagiye hajya? Akagura ujya mukobwa Sherina, akamugura vraiment. Sherina, wa mukobwa wa Gatete? Hey. Oya, uriya nari nzi ko Kamari yibera za Dubayi, yibera mu Bushinwa. Kamari ntabwo ajya Dubai. Dubai, ababeshya, ni umutekamutwe. Umutekamutwe. Umva, Ariko reka mwereke. wamutweretse, wamutweretse. Iki gisambo. Wamutweretse. Iki gisambo, muze njye kukibereka, muze mbereke. Uramuzana. Oya. Wagufashe. Wagufashe. Wagufashe.